Hello, my friends. Hello, my dears. Welcome here. I'm Teacher Foster. We are going to learn English and Kinyarwanda. Come. A plate, isahani. A plate, isahani. A spoon, ikiyiko. A spoon, ikiyiko. A fork, ikanya. A fork, ikanya. A basket, agasakoshi. A box, agasanduku. A road, inzira cyangwa umuhanda. A street, akayira cyangwa umuhanda nanone. A bridge, ikiraro. A building, inyubako. A market, isoko. A market, isoko. A roads, umuhanda. A street, inzira. A bridge, ikiraro. A box, agasanduku. A basket, agasakoshi cyangwa agaseke. A farm, umurima. A shop, iduka cyangwa butike. A garden, ubusitani cyangwa jaride. A field, umurima. A park, parike. A zoo, parike y'inyamaswa cyangwa aho inyamaswa nyinshi ziba. A zoo, aho inyamaswa ziba. A farm, umurima. A shop, iduka cyangwa botike. A garden, umusatsi. A news, amakuru. Newspaper, ikinyamakuru. News, amakuru. A newspaper, ikinyamakuru. A letter, ibaruwa cyangwa inyandiko. Email, an email, email. A message, ubutumwa. A message, ubutumwa. Wibuke gukanda subscribe kugira ngo dukomeze kwihugura mu rurimi rw'icyongereza. Njye ndi Teacher Faustin, niyemeje gukomeza gufatanya namwe kugira ngo twunge ubumwe mu rurimi rw'icyongereza, kandi nibyo bituma dukomeza gushyiraho amavideo mashyashya. A story, inkuru. A word, ijambo. A sentence, interuro. A language, ururimi. A voice, ijwi. Voice, my voice, ijwi ryanjye. An idea, igitekerezo. A plan, gahunda cyangwa se igenamigambi. A dream, inzozi. A work, akazi cyangwa se umurimo. A power, imbaraga cyangwa se ingufu. A power, imbaraga. An idea, igitekerezo. A strength, ubushobozi. A weakness, intege nke. A success, intsinzi. A failure, kuneshwa cyangwa gutsindwa. A future, ahazaza. A future, ahazaza. Good future, ahazaza heza. Good future, ahazaza heza. Mwibuke kudushyigikira mukanda subscribe. Mushobora gukanda like kugira ngo mbone ko tubana neza, ariko mushobora no gukanda comment mukatubwira ikibari ku mutima. A past, ahahise. A present, uyu munsi wa none. A history, amateka. A life, ubuzima. A death, urupfu. A birth, kuvuka. A birth, ivuka. A death, urupfu. A life, ubuzima. A history, amateka. A marriage, ubukwe. A marriage, ubukwe. A family, umuryango. A family, umuryango. A parents, umubyeyi. Parents, ababyeyi. Parent ni umubyeyi umwe, mama cyangwa papa. Parents ni ababyeyi bombi bose. A son, umuhungu. A son, umuhungu wanjye cyangwa se wawe.
A doctor umukobwa, a daughter umukobwa. A wife umugore. An uncle marume cyangwa data wacu. An auntie nyirasenge dukunze kwita shangazi, an auntie. A cousin mubyara wanjye, a cousin mubyara. A nephew umwishywa w'umuhungu, nephew umwishywa w'umuhungu. Nyumfu, nephew. A niece umwishywa w'umukobwa. A niece umwishywa w'umukobwa. A niece umwishywa w'umukobwa. A friend inshuti. A neighbor umuturanyi, a neighbor umuturanyi. A teacher mwarimu, a teacher umwarimu. Mukomeze kudushyigikira mukanda subscribe, like and share and then comment. I'm sorry, I beg you to subscribe, like, share and comment for next videos. A school ishuri, a class icyumba cy'ishuri, a lesson isomo, an exam ikizamini, a question ikibazo, an answer igisubizo, an answer igisubizo, a question ikibazo, an exam ikizamini, a lesson isomo, a class icyumba cy'ishuri, a chalk ingwa cyangwa icaki, a board ikibaho, a board ikibaho. A uniform umwambaro w'ishuri. A library isomero. A hospital ivuriro, a hospital ivuriro. A chalk ingwa. A board ikibaho. Murakoze cyane, yari Teacher Faustin, mukore subscribe.